niyo wabwiriza urabwiriza ntibyumvikane. Iyo uri munyeranyereza ku musozi, Uwiteka Imana afatira umuntu wese ku musozi ariho. Waba uri ku musozi w'amagambo, waba uri ku musozi w'ubukene, waba uri ufite umusozi uriho, ariko umusozi wose uhagaze isombe. Ndagenda mbishyira mu isekuru, ndasekura nasekuranya amarira. Uko namanuraga umuhini w'isekuru niko nariraga, nariza amarira ntazigera nibagirwa uwo mugoroba wo kuwa gatandatu. Narizwaga n'ibintu bibiri, inzara ikomeye ndetse n'ikindi cyuko ntabasha kwinjira mu nzu y'Imana. Byo kurya byarashize, bimajije gushira, ya nzara ndongera nyisubiramo. Nagira ngo nkubwire ngo nubwo nari umuvuga butumwa, nabonye ntinze mu rugo, ndavuga ngo mu rugo nzahapfira. Mfata umwanzuro ndagenda mbwira umushumba, ndamubwira ariko ndumva mfite ijambo ko nari maze iminsi mfite iyerekwa. Ndagenda ndamubwira nti mfite ijambo, ariko ijambo nubwo numvaga rifite imbaraga muri nge, ariko ryari ritaye agaciro kuko nta nkweto nari mfite akantu k'agasiripa. Yahereye ku kirenge arandeba. Philadelphia, Imana irakira. Ndagushimiye Mwami Imana Data wa twese, Imana iruta ibigirwamana, Imana iruta ibindi bintu byose. Mu izina rya Yesu nshimye imbaraga yawe, nshimye imbabazi zawe, nshimye urukundo rwawe. Uwiteka Imana Nyiringabo, nshimye uburyo ukunda umwana w'umuntu, nshimye uburyo utwitaho uko bwije n'uko bukeye. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu. Ndagushimye ko twongeye kwicara aha hantu, Data wa twese Nyiringabo. Ngize ngo aha hantu heze, ngize ngo aha hantu hatunganye. Nirukanye izindi mbaraga, nirukanye umwijima, nirukanye icuraburindi, nirukanye akagambane mu izina rya Kristo Yesu. Zindi mbaraga zakorera aha hantu, Uwiteka Imana Nyiringabo, imbaraga zo mu ijuru abarizo ziganza mu izina rya Yesu. Aya majwi yatunganye kandi Data wa twese Nyiringabo, ntabari nge ntabari twe. Izina ryawe rihabwa icyubahiro, izina ryawe niryamamare, izina ryawe niryaguke, izina ryawe Data wa twese ryagukire muri nge, ryagukire mu bagiye kunyumva mu izina rya Yesu Kristo. Utindane natwe, kuboko kwawe kwiza kuturambukire, tugubwe neza turi kumwe nawe. Uwiteka Imana Nyiringabo, ngize ngo nongere nkwinginge ukubita imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu. Ibyakwiyoberanya, ibyaza kuvanga, izo mbaraga zose ndazinanije. Ngize ngo utunganye iki kirere, imbabazi zawe nizitwomeho. Mwuka wera niruke kubana nanjye cyane, Mwuka wera nabiruke kubana n'abagiye kunkurikira mu izina rya Yesu. Ari abafite umunaniro ubakize, ari abarwayi ubakize, ari abarushye baruhure mu izina rya Yesu. Imbaraga yawe niganze, nureme ikidasanzwe mu izina rya Yesu. Amen. Ntangiye nibwira abari kunkurikira. Amazina nitwa Mukansanzimfura Vestine, abakurikiye iyicano ni mu ntega amatwi. Reka duhere ku ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya 17:7. Ntangiranye n'ijambo rivuga ngo hahirwa. Hahirwa abizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. 17:7 haravuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Haleluya. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Ijambo rimbwira ko hepfo uwo ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, ibibabi byacyo ntibyuma. Mvuze ijambo rivuga ngo hahirwa. Uhiriwe n'iryo jambo, uhiriwe n'iryo zina. Yeremiya yararimo hanura, uhiriwe n'ibyo ngibyo. Tujya dukoresha izindi mbaraga bikanga, tugakoresha izindi mana bikanga, tugakoresha. Ariko ukoresheje ijambo ry'Imana, ukoresheje iryo zina, ukoresheje ibyo ngibyo akabyiringira, arahirwa. Kuko hari izindi mbaraga dukoresha bikanga, tugakoresha amafaranga bikanga, ariko hahirwa. Hahirwa uwizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Jambo rimbwiye ko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, ibibabi byacyo ntibyuma kuko kiba cyarashoreye imizi mu mazi. Izina ry'Imana nihabwa icyubahiro. Ngiye gutanga ubuhamya gato, ariko ubuhamya bushingiye kuri iri jambo. Ubuhamya bushingiye kuri iri jambo rivuga ngo hahirwa. Kuko iyo ntaza kwizera Uwiteka ntago mba nkiriwe, ntaza kwizera Uwiteka simba nkibuka. Iyo ntaza kwizera Uwiteka, ariko hahirwa. Hahirwa uwizera Uwiteka, adukura kure, akadukura muri pubere, akadukarabya, akadusiga, akatwambika.
narimzize ngo umuntu wese urikurikiye iyicano hahirwa akurikiranira ijambo hahirwa aritindeho ku muntu wavuye mu Egiputa ubwo mvuze mu byaha umuntu wabatuwe n'amaraso ya Yesu mvuze ijambo hahirwa unkundira urikurikirane urishyire ku mutima wawe rirakwimura ahantu uri kujyana ahandi iri jambo hahirwa umuntu wizeye Uwiteka akamubera ibyiringiro ijambo rimbwiye ngo uzahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi imizi yawe uyishorere muri Kristo kuko niwe mugezi wacu ududubiriza muri twebwe tugahirwa tukaba amahoro tugahirwa haleluya tugahirwa abantu batabyemeye tugahirwa ndarivugaho gatoya kuko ukomeje ugasoma hepfo haravuga ngo icyo giti ibibabi byacyo ntibyuma ndetse ngo n'igihe cy'amapfa cyo gihora gitoshye amapfa ku mukristo tujya tugeze igihe cy'amapfa ukagira amapfa ku ijambo ukagira amapfa umuntu agira amapfa ye wagira amapfa ku ijambo ry'Imana wagira amapfa uhagaze mu butayu wagira amapfa ariko iyi mizi yawe yashoreye muri Kristo ibyiringiro byawe biri kuri Kristo uraramuka amahoro uburwayi burazika kurinda ngize ngo imizi y'umuntu ukurikiye yicano nashorere muri Kristo kuko muri Kristo niho turonkeye amahoro muri Kristo niho turonkeye ubuzima muri Kristo niho turonkeye kurama muri Kristo ubwo ahandi birimo kwanga ariko muri Kristo niho birimo kwemera izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro mfite ubuhamya bwinshi ariko reka mpere hejuru gatoya ikindi gihe tuzaganira mukankurikirana nzagenda mpera hasi nzamura ariko uyu munsi reka mpere hejuru gato reka mvuge ikintu cyambabaje cyane kikangora n'umusozi bita inzara umuntu uri ku musozi bitwa nzara ndakwinginze ubanze ushorere imizi muri Kristo nge nivugiye iby'umubiri ariko mu by'umwuka ubanze ushore imizi muri Kristo uve mu Egiputa uveyo uvuyeyo numara gushora imizi muri Kristo ibindi Kristo aje kubyiberamo aje kukubera ku rugamba aje kukubera ku rubanza aje kukubera mu ntambara Kristo aje kuhibera nageze ku musozi bita nzara umusozi urangora umusozi narawuzamutse uranyerera nagiye mfata uduti two mu butayu turavunika nagiye nisunga inshuti n'abavandimwe bageraho bakakwanga iyo uri ku musozi uri mu kigeragezo nagira ngo mbabwire ngo unukira n'abantu naho wakwisiga naho wacya ariko uri ku musozi ugenda unyeranyereza uranuka uko byagenda kose ariko nongere nkukomeze nkubwira ngo nimba imizi yawe ishoreye muri Kristo utindane n'icyo yakubwiye utinde kuri uwo musozi ariko utindanye ijambo utinde kuri uwo musozi ariko utindanye ibyiringiro utinde kuri uwo musozi ariko uzi kuzatabarwa utinde kuri uwo musozi usenga nubwo nawe waba uri munyeranyereza ariko unyeranyereze ufite ikintu wishingikirijeho unyeranyereze wishingikirije kuri Kristo unyeranyereze ufite nzayo Uwiteka unyeranyereze zagutabara nageze kuri uwo musozi ndi umubyeyi ndafite abana 3 bahagaze wa kane yaritabye ndi kuri uwo musozi nari mfite abana bose bari bazi kurya bazi kunywa uwo musozi uragora iyo nkwibutse ngira umubabaro n'agahinda uwo musozi ndimo nkuzamuka nyeranyereza abari inyuma bavuzaga induru abari imbere babonaga nta wawurenga ariko iyo ufite Yesu biremera uwo musozi ndimo nkuzamuka nawe uzamutse ndi umunyamasengesho uwo musozi ndimo nkuzamuka nawe uzamutse ndi umuririmbyi uwo musozi ndimo nkuzamuka nawe uzamutse nkaraba nkisiga abantu bakabona ndakeye ariko iyo uri ku musozi uri unyeranyereza uko byagenda kose uranuka iyo uri munyeranyereza ku musozi ubwo wowe ufite uwawe musozi n'undi afite uwe musozi ariko iyo uri munyeranyereza ku musozi niyo waririmba uburo muhagararana iyo uri munyeranyereza ku musozi niyo wabwiriza urabwiriza ntibyumvikane iyo uri munyeranyereza ku musozi Uwiteka Imana afatira umuntu wese ku musozi ariho waba uri ku musozi w'amagambo waba uri ku musozi w'ubukene waba uri ufite umusozi uriho ariko umusozi wose uhagazeho Uwiteka Imana gukomereza amaboko kandi nawe ube maso usenge ndi kuri uwo musozi nkuko natangiye mbibabwira nari umuririmbye ndi umunyamasengesho ariko byari bigoye kuvugana n'umuntu ushaka inshuti ukayibura ushaka ubwira ukamubura iyo uri mu kibazo ureba hepfo ukareba haruguru bikanga
ndibuka rimwe nageze ahantu nabonaga igicuku kibaye igicuku, umunsi ntazibagirwa 2015 byari ku munsi wo kwa gatandatu umugoroba wa 11:00 natakiye Uwiteka kuko nari ndahantu nari maze nk'iminsi 5 ntashyira inkono ku ziko, umbare cyane n'igikoma ntago cyabagaho, igikoma tukivuga kubera ko tufite aho turi bugikure. Umwana yarambwiye ngo n'uyu munsi turongera tuburarire, nabuze ikintu musubiza kuko mu by'ubuzima n'imiryango niyo wayitakira ku musozi ntago ikumva. Ndagenda nicara ahantu mu cyumba numva gusenga biranze, ndibuka ko gusenga byananiye, ndongera ndapfukama ndarira, ariko ndirambwira Uwiteka ijambo rimwe. Naramubwiye ntubungubu wakwirukanka akajya kumuturanya akajya handi, afite se afite nyina yamubwira ngo nkirira mu kibo, kuko niyo batwumva bakatwumva bababaye yagenda akagira ukuntu akugenza akaguha ibitagukijije ariko akaguha iby'iryo joro. Mbwira Uwiteka Imana nti ndakwinginze ntumpe iby'iri joro, nimba ari ugupfa dupfu dushyingure, ariko ndakwinginze ahantu ngeze ndanyerera inkoni zikavunika wampaye, inti ndumva zirimo zivunika kuko ikintu umwana mbajije ntago nakibasha. Uwiteka Imana nadufashe kandi atugirire neza. Nararize ndira amarira ntazibagirwa, ndira amarira menshi cyane, ndirana umubabaro. Nararize nkubwire ngo narize namaze iminota 30 n'indi renga ntazi, ndimo ndiramvuza induru, ariko numva ijambo mu matwi yanjye byihumure, numva ndimo mbwirwa iri jambo nguratabawe. Ariko sinari nzi ngo namasaha, sinari nzi ngo ni minota, sinari nzi ngo nejo, kuko umusozi nari mumazeho imyaka 11, ntago nari nzi ngo hasigaye amasaha ngahe. Irambwira ngo ndatabawe, ngo ariko uburyo utabawemo ngo kubera ko uhagaze mu rugurumana ngo ni ibitonyanga bigiye kujya bigutunga. Imana idufashe kandi tugirire neza. Imana nikohereza igitonyanga n'ikikunyure, Imana nikohereza ikijojoba kimwe kikunyure. Igihe uhagaze ku musozi ukaburi muvuza induru, nyurwa n'icyo kintu kigutakayeho. Nimba icyo gitonyanga kije ibishirira byari bibaye byinshi cyane, ukumva hari akantu gacogoye, wireba ibindi biri ku mpande, wireba hirya no hino, ngo uhite ureba amashuri, ngo uhite ureba diplome ipfuye ubusa, ngo uhite ureba ratoya sika. Ikintu nkusabye cyo numara kumva icyo gitonyanga kikugezeho kikagutakaraho, uhite uvuga uti ndagushimye, umuramburira amaboko. Iyo akoze agatoyeje azabazakora kanini, iyo akoze akoroheje azabazakora ibyagutse, iyo akoze akoroheje icyo kiba ari ikimenyetso cy'uko uri kumwe n'Uwiteka. Imana nidufashe kandi Imana itugirire neza. Wowe nkurikiye ngize ngo ukurure umutima wowe wegereza Uwiteka. Imaje kumbwira ngo igiye kuntungisha igitonyanga, narasohotse mpagarara ku muryango nkubwiza ukuri, narebye hepfo ndeba haruguru, mbura ikintu cyo gufata. Umwana umbabarire cyane, ibiro yari afite simbizi, nonsaga abana ntagira amabere. Nagira ngo nkubwire atari inkuru yo gukabya kuko nta kintu mpembwa. Nagira ngo nkubwire ngo nabonye umubyeyi wonsa atagira amabere, nabonye Imana itanga amabere kuri finali. Nagira ngo nkubwire ngo naratwitaga nkabona ikimenyetso cy'amabere ariko ntayo, sinzi aho amashereka yavaga. Nagira ngo nkubwire ngo napimye ibiro 28, ingiriye neza mbona napimye 35. Aho niho mperuka, nimba pima 38 yagize neza. Narasohotse mpagarara ku muryango, mbwira umwana ntari ku uyu munsi turarya. Maje kumubwira ngo uyu munsi turarya, nkubwira Imana niboneye ubwanjye. Nafataga amazi ni base nkajya gufura imyenda nta sabune, byari kugira ngo nihugahuze. Nagira ngo nkubwire ukuri ntinyiye rirahera. Nafataga isombe nkashyira mu isekuru nkasekura ntari buyarure. Nagira ngo nkubwire ngo iyi Imana iratabara. Nimba utegereje Yesu azagutabara, ariko nimba umutegereje ufite ayandi mashami, nimba ufite andi banza ukureho ayo mashami, banza witunganye, banza ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose izagenda bitwongerera. Nagira ngo nkubwire ijambo rivuga ngo hanga amaso ku Uwiteka, umuhanga amaso umwizeye, utizeye izindi mbaraga, utizeye imiryango igidufasha, ariko igufasha umwanya muti kakurambirwa. Ariko umugabo bita Yesu ntago ajya turambirwa. Umugabo bita Yesu araza mukararana ubusa, araza mukabwirirwana, araza mukinjana mu bushomeri, araza mukinjirana mu bitaro, abaganga bakagukunda utari wo gukundwa, araza mukinjirana. Imana y'amahoro nidufashe kandi Imana data wa twese tugire neza. Narinzanye ijambo nubwo ndi mu buhamya, ariko ugendanira ijambo. Yeremiya yahanuye avuga ijambo ryiza, aravuga ngo hahirwa, hahirwa uwizera Uwiteka, Uwiteka Imana akamubera ibyiringiro. Uwiringiye Uwiteka, Uwiteka nawe akamubera ibyiringiro.
narasohotse ndagenda mfata amazi nshyira mu ibase nshyiramo imyenda ariko nafuraga byo guhugahuza ngo ndebe ko umwana yagira ibitotsi biranga. Ndongera mbona umwana ntasinziriye bimaze kugera mu kantu k'akabwibwi kandi mugoroba nari mu cyaro cya kindi kitarimo n'amatara. Ubwo bumajije kwira ndogenda mfata isombe by'ibabi by'isombe byanjye nahoragamo ariko mbanze mbahane nkiraha hantu ntukavuge ngo ni bya bindi byanjye ngo byongeye. Navuze cyanjye umuntu wese afite umusozi ahagazeho ariko nimbara ubushome ntuvuge ngo nacuruje uyu munsi byanze ngo byongeye. Ntago ufite icyawe umuntu afite icya n'undi cye. Nagira ngo nkubwire ngo ntuzongere kuvuga ngo bya bindi byanjye ngo bwa burwayi bwanjye bwaje ngo za ntambara zanjye zaje. Uyu munsi byaje ariko Uwiteka Imana ejo azakurengera. Nafashe bya bibabi by'isombe ndagenda mbishyira mu isekuru ndasekuranya amarira. Uko namanuraga umuhini w'isekuru niko nariraga nariza amarira ntazigera nibagirwa uwo mugoroba wo kuwa gatandatu. Abandi biteguraga icyumweru iri ku musozi ugoye, niyo waba uvuga indimi, niyo waba ubwiriza ibiterane, niyo waba iyo uri ku musozi urahindana ukandura. Nagira ngo nkubwire ngo uwo mugoroba narizwaga n'ibintu bibiri, inzara ikomeye ndetse n'ikindi cyuko ntabasha kwinjira mu nzu y'Imana. Nimba ukibasha kwinjira mu nzu y'Imana ugira umugisha, uracyumva ijambo ukagira umugisha. Uwo musozi nkuhagazeho nuko nabwiye ngo ndimo ndavuga ibiheruka. Uwo musozi nkuhagazeho umuntu w'Imana twabwirizanyije twafatanyije urugendo nahaye ibyifuzo umubabaro wanjye. Yarambwiye ati kuza mu nzu y'Uwiteka birutwa no kuba hanze, kuko iyo uri mubwiriza bakakureba babona uteye isesemi. Ndakwinginze nimba izagutabara genda igutabarira inyuma, nimba itaragutabara genda wihanganira inyuma, nigutabara uzagaruke mu nzu y'Imana. Atari ku uyu munsi urabwiriza abantu bakagira ikibazo, atari ko mbara ugende wicare. Nezwaga nuko ntari gusubire mu nzu y'Uwiteka. Nsekura ibyo bibabi by'isombe byari byumye, cyari igihe cy'impeshyi kigoye. Narasekuye ndarira ariko nongera kumva ijwi rimbwira ngo uratabawe. Ndatabarwa. Uwo mugoroba umuntu utanzi, utaza kwibwira ngo amadini ngo imiryango, utaza kugira ahantu ushingiye. Nagiye kubona mbona umuntu yari umukatolike, mbona araje arasuhuza ati hano simpazi, ati naje nyoboza, atari ko ati numvishe ngo warabyaye, ati narinje kugusura nzanye agasukari. Nagiye kumva numva mu mutima wanjye habaye nk'amanutse ibuye, numva ni ikintu nikoreye cyituye hasi, numva sinzi ukuntu mpindutse. Agasukari nabonye azanye ibiro 5, azana ibiro 10 bya kawunga, inyuma yari yikoreye igitoke. Nuko uwo mugoroba mbona Imana intabaye, ariko nza kwibuka mu matwi yanjye yuko yambwiye ijambo rivuga ngo ngiye kugutungisha ibitonyanga uhagaze mu muriro. Nabiriye mvuga intu Uwiteka we ndabizi nejo bundi, ariko yindi minsi zaza ngize ngo uzantungisha ubuntu bwawe. Ubuntu bw'Uwiteka bujya buduhaza, ubuntu bw'Uwiteka. Burya narariye birashira, ariko kubera inzara nyinshi nafashwe n'uburwayi bwo mu nda budasanzwe. Ubwo kujya kuri toilette ntibyahagararaga, narirukanse biratinda, abana nuko umutware nuko birakomera, mbona inzara, mbona umubabaro ntigeze ukuntu. Ariko mbwira Uwiteka Imana ntuzaze tugendane. Nongeye guhindura isengesho ndavuga ngo ndabona urugamba rugikomeje, ariko nyemereze tugendane. Ningera mu mvuruze tunyagiranwe, ningera mu nzaruze nawe usonze, ningera hanyaruze nawe unyerere. Ndambwira ngo naze tugendane, ngize ngo ubwire Yesu ngaze mugendane mu kibazo ufite. Ikibazo ufite sinzi cyari cyo. Umuntu wese agira umusozi ahagararaho, akawuhagara akawutindaho. Nahagaze ku misozi myinshi, natangiye mbabwira ngo abantu badukurikiranye, njyewe nagira ngo nkubwire ngo nahagaze ku misozi itandukanye. Kuyishyira ku rutonde ntago byankundira, uko nzagenda nganira namwe nzagenda mbabwira agace kamwe. Uyu munsi nazanye agace k'iyo nzara, ariko nkubwira ngo hahirwa uwizera Uwiteka. Nagira ngo nkubwira ngo ndi kuri uwo musozi nta muntu navugishaga ngo amvugishe. Ndi kuri uwo musozi ubwiye agira ngo nakaza umusabye. Iyo uri kuri uwo musozi usuhuje agira ngo uramusaba. Iyo uri kuri uwo umusozi uhagazeho ubwire Yesu aze mugendane. Ikindi winginge Mwuka Wera aza kubera umujyanama, akubera umujyanama uko bwije nuko bukeye, naza gushyigikire. Kandi nkiraho hantu ngize ngo mbwira abantu ngo mugende mwibuka iyo mwavuye, mutazibagirwa iyo murimo kujya. Ubwo nshingiye ku ijambo
mwuka byaramwe ntiwibagirwe iyo wavuye kuko inzira yaho uri mujya wahita uyiyoba watana ukavamo wowe ugifite Uwiteka akaba kuvugisha uyu munsi urahiriwe hari abantu benshi barimo kwifuza Uwiteka wowe ugifite nzayo Uwiteka urahiriwe wowe ugifite inyota urahiriwe wowe ngize ngo nkubwire ngo urahiriwe kandi niko kurahiriwe byo kurya byarashize bimajije gushira yanzara ndongera nyisubiramo nagira ngo nkubwire ngo nubwo nari umuvuga butumwa nabonye ntinze mu rugo ndavuga ngo mu rugo nzahapfira mfata umwanzuro ndagenda mbwira umushumba ndamubwira ariko ndumva mfite ijambo ko nari maze iminsi mfite iyerekwa ndagenda ndambwira mfite ijambo ariko ijambo nubwo numvaga rifite imbaraga muri nge ariko ryari ritaye agaciro kuko nta nkweto nari mfite akantu kagasiripa yahereye ku kirenge arandeba arazamura agejeje ku mutwe arambwira ati Vestine ndagukunda kandi urabwiriza rwose ibitane bigafashwa atari ko mbabarira itahire nzagusubiza naratashye nsubira kwicara mu rugo ariko nicaye mu rugo nongeye kubwira Yesu ngo ngwino tugendane kuko mu buzima bwanjye bwa buri munsi ntungwa n'ijambo iyo nabwirije numva nagutse iyo nabwirije uburwayi buraceceka iyo nabwirije ibintiga birahunga iyo nabwirije amahoro arantunga iyo nabwirije haleluya iyo nabwirije mpita numva izindi mbaraga iyo nabwirije ibiro ntatunze ndabitunga iyo nabwirije ngize ngo mukunde Uwiteka umukundisha umutima wawe umukundisha ubwenge bwawe umukundisha amarangamutima yawe ukunde Uwiteka azagukunda kandi nta hantu kuratagera ahantu kuratakugeza nagira ngo ukunde Uwiteka nabonye Uwiteka Imana ukura mu icumbi akagushyira mu icyumba kimwe akagigukuramo akagushyira mu byumba 6 naragiye ndicara nyine nkuko nabibabwiraga mbwira Yesu ngo mu kwicara kwangize twicarane ariko hari ikintu kimwe cyamfashije reka mbazamurira iyi korasi ubuntu bwawe burampagije ubuntu bwawe burampagije naho nabura amagare n'amafarashi ubuntu bwawe burampagije ubuntu bwawe burampagije ubuntu bwawe Yesu burampagije naho nabura amagare n'amafarashi ubuntu bwawe Yesu burampagije ubuntu bwawe burampagije ubuntu bwawe Yesu burampagije naho nabura amagara n'amafarashi ubuntu bwawe Yesu burampagije ubuntu bwa Yesu bwarampagije ubuntu bwa Yesu bwarambonekeye ubuntu bwa Yesu reka nkubwire ku buntu bwa Yesu gatoya iyo utunze mwuka wera muri wowe mu bushomeri mwuka wera arakubwira ngo humura iyo ufite ubuntu bwa Yesu muri wowe iyo ugeze mu nzara arakubwira ngo humura iyo ufite ubuntu bwa Yesu muri wowe umwambaro umwe urawambara ukanyurwa waca mu nzira ukabona uraberewe wahaguruka wahawe ijambo ukumva ijambo rarikwiriye ubuntu bwa Yesu muri wowe ngize ngo unyemerere ushorere imizi muri aya amazi yitwa Kristo numara gushoreramo imizi uzanyurwa n'ukuri abankurikiranye nagira ngo mbabwire ngo nta butunzi buhagije mfite ariko ntago mbwirirwa ngo mburare abantu mu nkurikirane nagira ngo mbabwire ngo nta myambaro ihagije mfite ariko iyo nambaye mbona inyuze abantu mu nkurikiranye nagira ngo mbabwire ngo sindagira abana biga amashuri ahagije ariko iyo mbarebye mbona bihagije abantu mu nkurikiranye nagira ngo mbabwire ngo ibiro 30 cyangwa se hejuru yabyo mfite mumbabarire ibyo mfite simbizi nagira ngo nkubwire ngo numva bimpagije ariko bitewe n'ubuntu bwa Yesu bundimo haleluya ubuntu bwa Yesu yabukurimo ibindi byose biraceceka ibindi ugenda wumva ari ituze ukagenda wumva nawe ubuntu buguhagije nagira ngo nkwibutse ngo hari abafite imodokari nyinshi hari abafite amafaranga menshi ariko babuze amahoro ariko amahoro atangwa na Yesu nushorera uyu muzi muri Yesu ibindi byose bizizana nushorera uyu muzi muri Yesu ariyo yamazi nababwiraga nagira ngo mbabwire ngo uzarya musinzire nushorera imizi muri wowe muri Yesu nagira ngo nkubwire ngo amahoro ya Yesu azagusanga ukuzaba inzu zaba aho uzarira aho uzarya uzumva unyuzwe uzumva biguhagije kandi nyuma y'uyu munsi nyuma y'ivyo ngibyo nagira nkubwire ngo hari n'ubugingo haleluya
ubuntu bwa Yesu bumaje kumpaza, bumaje kunyagukiramo. Nagira ngo nkutangarize ko burya no muri korari nasubiyemo ndaririmba, ubuntu bwa Yesu bumaje kunyagukiramo. Ntago bantoraguye kubera ko nari mfite ivuga butumwa rihagije nuko nari mfite ubuntu bwa Yesu. Ntago bantoraguye kuko nambaraga nkaberwa n'ubuntu bwa Yesu. Ntago bantoraguye kuko nabwirizaga kuruta abandi n'ubuntu bwa Yesu. Nagira ngo nkubwire ngo ahantu washugunywe simpazi, aho intambara zakujugunye simpazi, aho ikibazo ufite cyakujugunye simpazi, ariko nagira ngo nkubwire ngo shakisha Yesu. Shakisha Yesu utivanze, shakisha Yesu, shakisha Yesu. Nagira ngo nkubwire ngo ishakishije Yesu nawe aragushakisha. Ntago ari umuntu dushakisha ngo duhare, ahubwo aho wicaye aho ngaho, aho uri mugenda aho ngaho, aho uri mu kazi aho ngaho, nimba uri umuhinzi, ibyo urimo byose. Nagira ngo nkubwire ngo shakisha Yesu. Ukugenda umushaka nawe niko agushaka, arakwiyegereza kandi byose aje kubishyira ku murongo. Nagira ngo nkubwire ngo yampaye amazi, zanira amazi. Yampaye amazi numva shize inyota. Yesu yampaye amazi numva nguwe neza. Ubuntu bwa Yesu bumaje kuhagera, ibintu byose biremera. Nagira ngo nkumirize ngo humura, aho wajugunywa aho watakaye Yesu aje kugutoragura. Ariko icyambere ubanza unyurwe n'ubuntu, banza unyurwe n'ubuntu bwa Yesu, banza unyurwe na Yesu, banza unyurwe na Yesu. Ibindi byose abyibereyemo. Banza unyurwe na Yesu, rubanza araruburana. Banza unyurwe na Yesu adukura kwa makiru. Banza unyurwe na Yesu kandi uve mu Egiputa. Ndakwinginze ntiwivange, ntushake Yesu ari kuri umusambanye, ntushake Yesu uri umusinzi, ntushake Yesu uri mu bindi. Nagira ngo unyurwe na Yesu. Ndi kuri uwo musozi nari ndimo mbabwira, umusozi ntago warangiye. Umajije gutabarwa na Yesu, utazabona ugeze mu nzu y'Imana ngo birarangiye, utazabona urumuvuga butumwa ugira ngo birarangiye, utazabona bari sasitana nijoro ugira ngo birarangiye, utazabona ngo ugira ngo birarangiye. Burya ikuzimu bahita bazikuka, urugamba rugakomera, ndetse bagatumira izindi nama, ndetse bakiyiriza ubusa. Nyamara twebwe tukarangara, ariko bigakomeza bigakomera. Nagira ngo nkubwire ngo byarakomeye. Nagira ngo nkubwire ngo ikuzimu barazikutse, bagera bafata umwanzuro wo kunteza kanseri, ariko mu ijuru dufite Imana. Haleluya. Bafata umwanzuro wo kunteza uburwayi bw'amayoberane, ariko mu ijuru dufite Imana. Bafata umwanzuro wo kuncecekesha burundu, bafata umwanzuro ko ikuzimu hasama, bafata umwanzuro kw'isi yanyira, bafata umwanzuro, ariko mu ijuru dufite Imana. Nagira ngo nkubwire ngo iyi kwibutse ikaza kugutabara, igutegera yihuse, ntabwo ijye gukerereza. Urugamba rwarakomeye, kanseri bandende muri njyewe. Aho ngeze hose kwa muganga nagize uburwayi bwo mu nda bw'amayoberane. Aho ngeze hose birakomera. Aho ngeze hose bati nta burwayi tubona, ariko njye nari mfite umubabaro, njye nari mfite agahinda, njye nari ndemvye, ariko nari mfite nzayo Uwiteka agahora ambwira ngo arantabaye. Bimajije gukomera gutyo, nza kwibuka yuko ntabarirwa mu gusenga, nza kwibuka ko ntabarirwa mu marira, nza kwibuka ko ntabarirwa mu kuvuga ubutumwa, nza kwibuka ko ntabarwa hari icyo nakoze. Ndavuga nti reka mpaguruke. Naragiye njya mu nzu y'Uwiteka, namazemo iminsi 3, abana n'umutware nabasize mu rugo. Naragiye njya mu nzu y'Uwiteka, narayemo iminsi 3 iraceceka. Ndataha mbu muririmbyi iraceceka, ndataha nsubira mu nyamasengesho iraceceka. Uwiteka Imana byashoboka ko acecetse kuri wowe uyu munsi, ariko impamvu acecetse arimo arabitunganya bikusanya, aje kubiguhereza, kandi naza kubiguhereza ntakubura aho yagusize. Aho yagusize aho bari gukomeza uhagarare. Igihe cyarageze noneho ndaremba burundu, numvaga ibuye riremereye muri njyewe. Naragiye mbwira umuganga ariko ndumva bikomeye. Muganga amatransferi yanjye nari bujye i Kanombe kubonana na muganga. Nari bujyeyo ku itariki 25 z'ukwezi kwa 2. Ndongera ndavuga nti ntago ndi buve imbere y'Imana. Ndongera nsubira mu nzu y'Uwiteka, niyiriza ubusa, ariko ndara ijoro rimwe. Ndavuga nti nje gufata finale nkataha nkajya kwiseta, ubwo nta kundi. Muri icyo gitondo narabyutse njya ahantu ku cyumba cy'amasengesho, najya nkubwira ngo dufite Imana. Naragengera ahantu ku cyumba cy'amasengesho, ngeze aho nsanga ntago ariho yantegeye kuri telefone. Umukozi w'Imana arampamagara, arambwira ati witwa nde? Inti ntago niyizi neza, ariko nagira ngo mujyageze mu buhanuzi bwiwe. Arambwira ati ndimo ndumva uri Vestine uri mu karere ka Rwamagana. Ndamubwira nti nanjye niko
nitwa. Arambwira ngo Uwiteka Imana arambwiye ngo uri umunyamibabaro. Ndamubwira ntabwo byashoboka nawe usobanuza Uwiteka. Muri uwo mubabaro nge nahise numva nzamuwe n'agahinda, ntekereje uburyo barimo bambwira kanseri, ndebye abana 3 ngiye gusiga, ndebye hepfo no haruguru, hari igihe bikabona biranze. Ariko arambwira ati umva icyo Uwiteka Imana avuganye nawe. Inti ndakumva. Arambwira ati Uwiteka Imana arambwiye ngo akuye kanseri muri wowe, ngagukuye kuri bomboni, ngo bari bagiye kukongerera umwuka. Numva ni ibintu birimo bindenga, ariko imbaraga y'Uwiteka uko numvaga biremereye niko byaremereye mu nda, havamo kanseri, hahita hinjiramo uburemere bw'Uwiteka. Yesu ushimwe, hinjiramo uburemere bw'Uwiteka, uburwayi buraceceka, mpita numva mu nda haratuje. Habagamo ubushyuhe budashira, ariko harimo amahoro. Nagira nkubwira ngo ahantu wajugunywe simpazi. Byashoboka kujugunywe mu burwayi, byashoboka kujugunywe mu bushomeri, byashoboka kujugunywe muri yanzara navuze, byashoboka ko ufite ahantu wajugunywe, byashoboka ko wajugunywe n'imiryango, byashoboka kuri munuka ukanukira bitorero, byashoboka kuri munuka ukanuka bamukorana, byashoboka kuri munuka ukanuka n'abanyamasengesho, umunyamasengesho anukira undi, ariko byanutse wiyegereze Yesu. Natangiranye namwe ndimo mbabwira ngo shorera imizi muri Yesu. Yeremiya yafashwe n'ubuhanuzi, arahanura ijambo ryiza cyane, aravuga ngo hahirwa abiringira Uwiteka, Uwiteka akababera ibyiringiro. Abo bazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, terwa hafi y'umugezi, terwa muri Kristo, imizi yawe igishoreramo, ugenda ushoreremo, naho inzara yaza, naho impeshyi yaza, naho haba imbeho, uko bizaza kose, uko bizitwa kose, ikibabi cyawe kizahora gitoshye. Ikindi uzaba kwifuzwa, ikindi uzaba igikundiro. Nagira nkubwire ngo bazabakunda, ariko bazabakunda bakundishijwe na Kristo. Numuvaho nta uzagukunda, numutera umugongo bazagutera, numwanga bazakwanga, ariko nagira nkubwire ngo iyo ukunze Kristo aragukunda. Ikindi adusiga amavuta abandi batisize, adusiga amavuta tutabasha kugura, n'amavuta y'igiciro. Ikindi nagira ngo nkubwire ngo nkundira Uwiteka, ukuzagenda umushaka niko azagushaka. Kandi mujye mukunda ijambo. Nagira ngo mbabwire ngo mukundwa n'Uwiteka, nagira mbabwire ngo azabarengera mu byo murimo. Icyo gihe ajya kundengera ntago yigeze ambwira inzira zacamo, nanjye nitegereje ntago nabonye inzira yaciyemo. Icyo nibuka cyo nuko natabawe n'Uwiteka, icyo nibuka cyo nuko yandengeye. Natangiye mbabwira ngo ntago ndagera mu rwego rwo hejuru, ariko naho byaba none ahangaha akambwira ngo ndaguhamagaye. Igikuru nuko yambwira ngo ubugingo arabumpaye. Bana banje ntago birirwa ubusa, bana banje ntago baburara, nanjye ntago mburara. Nagiye nkubwira ngo sindi mu rwego rwo hejuru, sinambaye birenze, sindi mwiza birenze, sindi munini birenze, ariko ndi munini muri Yesu, ndi mugari muri Yesu. Nagira ngo nkundire Yesu, aho waburiye niho uzabonera. Kandi nagira ngo nkubwire, hari magenda asanga Petero, yasanze Petero yayobewe, yarobye burinda bumukeraho, yakesheje ijoro, aragenda aramusanga, aramubwira ati yewe ngwino. Uko arimo amuhamagara, barashidikanya baratinya, ariko kubera ko we yaramusobanukiwe, aravuga ati ariko ubwo ababwiye ngo nimusubireyo, mwongere musubireyo. Nagira nkubwire ngo wiva aho urongera uhashinga ibirindiro, aho ngaho niho azagutabarira. Ngize nkubwira ngo wijajaba, ongera ugaruke. Nimba yaravuganye nawe uri muri korari garuka, nimba yaravuganye nawe uri umuririmbyi garuka, nimba yaravuganye nawe uri umuvuga butumwa garuka, nimba yaravuganye nawe yiriza ubusa garuka, nimba yaravuganye nawe garuka. Aho uri mushakira ntago ariho biri, ahubwo subira hahandi nawe aragugarutseho. Ahubwo ndakwinginze ngo usubire ku isoko, nawe akugarutseho. Kandi ibyiringiro byawe kuri Uwiteka, Uwiteka nawe aragutabaye kandi arakurengeye. Murakoze. Ikiganiro cyanjye naho ngaho gisoreje, tuzakomeza ubutaha. Nagira ngo nongere mbibutse uwo mwaganiraga ni Vestine Mukansanze Imfura, kuri iyi cano, ariko mu karere ka Rwamagana, umurenge n'uwa Musha. Ndi umuvuga butumwa umuhamagaro, uko data nshyigikiye niko nkoresha. Telefone yanjye ni 078 21 70 ningene nsubiremo. Telefone 078 21 70 Murakoze. Nimba wari ufite ikibazo, nimba wari ugezeho bikomeye, nimba wumva wanukirwaga, nimba ubona unukira abandi, nimba ubona ugeze aho birangiye, ndagira nkubwire ngo Yesu niho aje gutangirira,
nimba ugeze aho wumva wakwimanika imanike kuri Yesu. Nimba wumva ugeze aho wajya muri Nyabarongo nziza ni Yesu. Iyo umwiyahuyemo arakuzahura. Nabonye akarabye umuntu akamusiga akamwambika ahari cyangiro hakazi igikundiro. Murakoze, tuzasubira. Fata ku kibazo cyawe dusengane, njyewe nsoze ntahe. Turongeye tugarutse imbere yawe nyaguhora ku ngoma Imana we. Iyo ndimo kuvuga imbabazi zawe nta soni bintera. Iyo ndimo mvuga gukora kwawe nta bimwaro bintera. Iyo ndimo mvuga imbaraga zawe nta bimwaro bintera. Kuko narakubonye ntago ari inkuru nabariwe. Cyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu. Ndongenda gushimya ko n'uyu mwaka ari wowe, nuko kweza ari wowe, n'uyu munsi ari wowe, naho nicaye ari wowe. Cyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu. Rero byashoboka ko ari umuntu ufite iki kibazo, arimo abona yinukiye, arimo abona ageze kuri finale, nimo abona birangiye, ariko nzi ko kuri wowe bitarangira mu izina rya Yesu. Data wa twese Nyiringabo, ufite impagarara z'umutima n'umubera igisubizo, kuko igeze ku mpagaraza imitima, mutima uratuza, mutima ukakira amahoro. Ufite ikibazo cy'uburwayi, gera kuri ubu burwayi, aho ugeze amahoro araboneka mu izina rya Yesu. Muganga mukuru ukora ku burwayi, ufite ikibazo cy'inzara, gaburira abantu. Igiseke cyawe ntikijya gishiramo ifu, cy'abantu gishiramo ifu, ariko igiseke cyawe cyicare mu ngo z'abafite ubuzara mu izina rya Yesu. Ariko bwite ndakunyinze ngo ubahaze ubuntu bwawe, baraga yawe nibe ku bantu bawe, kindi ubarinde kwibagirwa. Data wa twese Nyiringabo, bagende batera intambwe, bagukire muri wowe, kuko wagukiye muri wowe mahoro yawe aramwagukira. Wagukiye muri wowe babazi ze barazisegura akaziyorosa. Wagukiye muri wowe aratinyuka akabasha kubona ijambo. Ngaho gira neza abantu bawe, muntu wese aheze ku musozi utandukanye, ariko uratabara mu izina rya Yesu. Ngize ngo utabara ukwiringiye, ngize ngo utabara ugushikamijeho umutima, kandi Uwiteka Imana, muntu wese ugize ibyiringiro aka kanya, muntu wese ugize kwizera aka kanya, muntu wese wumva afite impinduka aka kanya, ngize ngo refresh yo gutabara. Umutabara ataragwa mu butayu, mutabara umwanzi ataramumira, umutabara umurengere mu izina rya Yesu. Numara kumutabara hari amashimwe, kandi Uwiteka Imana Nyiringabo umufatisha imbaraga yawe, ntazasubira inyuma ukundi. Muntu wese umurengere, muntu wese uko agize kwizera, kandi abatarashyika mu kwizera ubateremiye umutima, kandi imbuto ukurire muri bo. Urakoze ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Philadelphia, Imana irakira.